Ikaze nanone mu makuru yacu ya sporo agiye atandukanye tudahwema kukugezaho umunota ku wundi. Reka ntangire nkwifuriza kugubwa neza no gukomeza kunogerwa n'ibiganiro byacu bikugeraho umunota ku wundi. Nkuko mumaze kubimenyera, iyi ni special update yubwo tugiye kubana namwe muri isi ya siporo. By'umwihariko njye wagutegurira amakuru nkagenewe kuyakugezaho nk'abandi Habineza Alexander. Uyu munsi tukaba tugufitiye amakuru menshi cyane by'umwihariko yibanda kuri za transferi, aho rero turi bukunyurire nibura mu makipe agera mu munani yose hano mu Rwanda agaragaza ko afite amakuru mashya ndetse afite na transferi nshya zimaze kuba dani cyangwa se zimaze gushyirwaho akadomo. Munyemere rero ku ngingo yacu ya mbere tuze gukubitira muri ekipe ya Rayon Sport turebe abakinnyi bashya irimo iganiriza muri iyi weekend ndetse n'abo yamaze gusinyisha kugeza kuri uyu munsi turiho wa kabiri, aho rero bikomeje kugenda biba byiza cyane ku ruhande rw'ikipe ya Murera ikomeza kwiyubaka ndetse inashimangira ko ari ikipe izatanga akazi katoroshye sezo itaha. Naho APR FC nyuma yuko isinyishije abakinnyi bagera ku 9 bose, ubu noneho iri kwifuza amaraso mashya aturuka mu yandi makipe agiye atandukanye. Rero ntabwo ari byo gusa tugufite muri APR FC, dore ko n'umutoza Adil Erad Mohamed byamaze gukonfirimwa ko bidasubirwaho ari buhabwe amasezerano y'imyaka 2 yonyine, aho rero agomba kongererwa umushahara ubundi agakomezanya n'ikipe ya APR. Turaza kukunyurira muri AS.Kigali tukubwire abakinnyi yamaze gusinyisha, tutibagiwe kunyura muri ekipe ya Gasogi United. Iyo nayo rero hari abasore bamaze kuyivamo ndetse hari n'abandi bamaze kuyerekezamo. Ntabwo ari aho honyine, dore ko turi mu gucira muri ekipe ya Mukura Victory Sport, nayo rero ikaba yamaze kugira bamwe mu bakinnyi irekura. Tutibagiwe na ekipe ya Bugesera, aho nayo yamaze gukora amatransferi agiye atandukanye, dore ko rero ari urugendo ndetse ari n'urugamba rutoroshye ku makipe yose abarizwa mu cyiciro cya mbere uyu mwaka, aho rero ashaka guhindura ibintu. Turaza gukubitira no muri Ferwafa tubabwire ko Muhire Herari yongeye kugaruka nyuma y'iminsi irenga 13 yose ahagaritswe ku nshingano yari afite zo kuyobora Ferwafa nka sekretari generale cyangwa se nka sekreto general w'iri shyirahamwe ry'umupira w'amaguru hano iwacu mu Rwanda. Ibyo byose rero tukaba twabiguteguriye ndetse tukanabinonosora by'umwihariko kugira ngo tubikugezeho cyangwa se tubigusangize nawe ubashe kwisanisha natwe muri isi ya siporo muri rusange. Rero tukaba tugiye kugaruka amakuru yacu tuyarambura mu buryo bwimbitse. Uru wagaciro ukunda ndetse udahwema gukurikira Inyenyeri TV 7, reka nkwihere ikaze nta buryarya kandi mbikuye ku mutima we. Tugiye kubana muri iki gihe kitari gito muri aya makuru yacu y'imikino. Nkuko rero nabibabwiye ku nyungu yacu ya mbere, turakurikira muri ekipe ya Rayon Sport. Ikipe ya Rayon Sport yakomeje kwifuza abakinnyi bagiye batandukanye, harimo umusore nka Ruboneka Jean Bosco wamaze gusinyira ikipe ya APR FC, ndetse dore nuko yageze umunsi wo gusinya akivugana n'ikipe ya Rayon Sport kugira ngo abe yayerekezamo, ariko nyine biza kurangira nawe atengushye ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport, niko guterekaho umukono cyangwa se amasezerano mashya muri ekipe ya APR. Ntabwo rero Rayon Sport yifuzaga uyu wenyine, dore ko yifuzaga n'uyu musore Prince Buregeya, ariko nawe bikaba byarangiye nyine APR ibongereye amasezerano. Aho rero umwe bivugwa ko uyu musore Ruboneka Jean Bosco yahawe rokitima ya miliyoni 35 nk'uko twababwiye mu makuru yacu yabanje, ndetse agahabwa n'ibihumbi 900 by'umushahara. Muri rusange rero icyagabanutse murabyumva, umushahara wagabanutse kuko yifuzaga guhembwa 1,500,000 cy'idolari cyangwa se miliyoni n'igice y'amanyarwanda, ndetse agahabwa na rokitima ya miliyoni 30 gusa kontra yaje kugira ibihinduka, aho rero miliyoni zavuye kuri 30 zikaba 35, ndetse umushahara ukava
kuri miliyoni n'igice ukagera ku 1900 APR yongerero kitoma ariko igabanya Serari cyangwa se Serari nicyo bishatse kuvuga ku ruhande rw'abasore ibi rero ntago byatumye Rayon Sports icika intege ahubwo nibwo byahisabye gukora cyane ndetse ishyiramo umurava aho rero yamaze kuganira n'ubuyobozi bwa ekipe ya Musanze kugira ngo umusore Fabio ukina neza hagati mu kibuga muri ekipe ya Musanze abe yakerekeza muri Rayon Sports mu gihe ibiganiro byaba bikomeje kugenda neza ku mpande zombi hariho ubwumvikane buvuga ko yaba Rayon Sports ndetse na Musanze bagiye kugurana abakinnyi aho umusore Nsenga yumva Isaac usanzwe akina mu kibuga hagati muri Rayon Sports agomba gufata inzira akerekeza mu majyaruguru y'u Rwanda mu karere ka Musanze aho azajya akinira kuri stade Ubworoherane akaba umukinnyi wa ekipe ya Musanze naho uyu musore Fabio akaba ari buze kuva muri ekipe ya Musanze akerekeza muri ekipe ya Rayon Sports nk'umukinnyi mushya uzaje kwisinyira amasezerano mashya uyu musore Fabio biteganyijwe ko ari buze guhabwa miliyoni 8 zose za Hokituma mu gihe cy'imyaka ibiri ndetse akajya ahembwa n'ibihumbi 500 mu gihe ataza kugira igihinduka uyu rero icyo wamumenyaho ni uko ari umusore ukiri muto kandi mwiza ushobora no gukora byinshi bitandukanye n'ibyo Isaac yafasha Rayon Sports ndetse akaba ari umukinnyi ufite akazoza kuba rero yakurikiza muri Rayon Sports yaba ahisemo neza ndetse byazanamufasha kuguma kuzamura urwego rwe ku buryo azagaragara neza ku ruhando mpuzamahanga uyu musore rero Fabio akaba yamaze kumvikana byinshi bigiye bitandukanye n'ubuyobozi bwa Rayon Sports aho rero iyi transferi ahanini abarebe bayifashishwemo na mushiki wa Trump umuherwe ukuyobora ikipe ya Musanze cyangwa se perezida w'ekipe ya Musanze aho rero uyu mudamu ari mushiki we wamubwiye ko byanze bikunze agomba gushyiramo imiyaga akarekura uyu musore akerekeza muri Rayon Sports uyu mumama rero n'ubundi mu bisanzwe ni umukunzi wa Rayon Sports cyane dore ko anabarizwa muri imwe mu mafani club ya Rayon Sports niba ntibeshya ndakeka ari igikundiro forever aho rero n'ubundi bisanzwe ari umunyamuryango cyangwa se ari umuterankunga w'ikipe ya Rayon Sports atari bya bindi byo gufatanya kwamamaza ibikorwa ahubwo ari urukundo afitiye iyi ekipe barari byo byatumye yegera musaza we ayigaragariza amugaragariza ko byanze bikunze uyu mukinnyi Fabio aricyo giye kugira ngo yerekeze muri Rayon Sports Rayon Sports nayo imuhereze uyu mukinnyi Isaac Nsengiyumva muri rusange rero ibiganiro ku mbane zombi bikabisa naho byamaze kugera ku musozo igisigaye gisa naho ari ingorabahizi n'umusore Nsengiyumva Isaac ukomeje kwinangira ngo ntagashaka gukinira ekipe ya karere dore ko rero kumenyera muri uyu mujyi wa Kigali ndetse no kumenyera amazina aremereye y'aya makipe baba bakinira ibyo nabyo abari motivation ku mukinnyi nk'uyu nguyu ukiri muto ndetse dushaka no kuzamura urwego rwe no kubaka izina muri rusange gusa nyine n'ubundi birazwi amategeko asumba ibuye kuremera uyu musore Nsengiyumva Isaac uko byagenda kose niba yemera ko ari umukozi wa Rayon Sports yemere no kuba yamukoresha icyo ishaka mu gihe itabangamiye uburenganzira bwa muntu cyangwa se uburenganzira bwe uyu musore rero mugihe Nsengiyumva azaba amaze kumva iki transferi ivuze tukazaza tumubona sezitaha muri ekipe ya Musanze nigiye rero umusore Fabio nawe azaba yigaragaza muri Rayon Sports ameze neza cyane ibi rero bikaba bikomeje kuvugwa cyane ko Rayon Sports ikomeje kugenda ishakisha abandi basore batari bake kugira ngo ibashe kuba yakwiyubaka ndetse izagaragare neza sezo itaha dore ko ari akazi katoroshye ndetse n'akana gatoya bisaba rero gukoresha imbaraga zisa naho arizo murengera kugira ngo ibyo yifuza byose izabigereho kabarera ruko nguko byifashe muri rusange muri Rayon Sports ahubwo ni munyemerere noneho twikubitire muri APR tubabwira byinshi bigiye bitandukanye bikomeje kuvugwa muri ikipe ya APR ariko tutaragira muri APR gato reka tubanze tubabwire indi nkuru isa naho iri gutrendinga cyangwa se nayo yamaze gusa naho iri Dani Diru aho rero umukinnyi nsanzwe mfura kedi ari kwifuza kwerekeza muri Rayon Sports kuri rokitoma ya miliyoni 8 zose z'amafaranga y'u Rwanda ndetse na salari y'ibihumbi 500 bya buri kwezi uyu musore rero dore ko atakunze kubona umwanya wo gukina ari mu kibuga cyangwa se muri ekipe ya APR FC akaba yaragiranye ibiganiro n'ubuyobozi bwa Rayon Sports ndetse biri buze no gukomeza uyu munsi aho rero bagomba kumvikana uburyo yava muri APR ndetse akerekeza muri Rayon Sports agakomeza kuzamura urwego rwiwe
ibyo rero byose tukazagenda dukomeza kubikurikirana kugeza iyi transferi tuyiboneye icyerekezo. Reka rero noneho twigire muri APRFC mu buryo bweruye, dore ko ari nacyo gihe cyiza nyuma y'uko umusore Mugunga Yves yifuzaga gusohoka muri ekipe ya APRFC bitewe n'uko atumvikana n'umutoza Azire Radi Mohamed. Ibiganiro byahuje uyu musore n'ubuyobozi bwa APRFC byarangije byemezwe ko uyu mukinnyi agomba kuguma muri APR, ndetse ko umutoza Azire Radi Mohamed agomba kongererwa kontra igera ku myaka ibiri yose, ndetse akazamubera umutoza mukuru muri iyo myaka yose. Uko rero byagenda koze aba bagabo yaba Mugunga Yves ndetse n'umutoza Adire Radi Mohamed kugeza amagingo aya ngaya baracyabarizwa muri APRFC, dore ko rero bose yaba ari amasezerano ndetse n'ibyo basabwa kugira ngo babe abakinnyi ba APRFC n'abatoza bayo babyujuje. Uyu musore rero Mugunga Yves nawe akaba yongereye amasezerano, dore ko byari bivugwa ko ashobora kuba yayasoza vuba ahangaha, ariko akaba yafashe kontra nshya kugira ngo azakomezanye na APRFC mpaka 2025. Naho rero ku mutoza Adire Radi Mohamed byamaze kwemezwa ko ari bwongererwe amasezerano kuri uyu munsi, aho rero bitegerejwe ko ku isaha y'isaa 9 z'amanywa i Kigali aribwo uyu mutoza ari buhabwe kontra nshya muri APRFC. Ushobora kwibaza ari ibiki bikubiye muri iyi kontra, gusa icyo wamenya n'uko nta gishya cyane kirimo, dore ko ibyo asabwa nanone ni uguhesha ibikombe APRFC bikinirwa n'iwacu mu Rwanda, ndetse no kugeza ikipe mu matsinda y'imikino mpuzamahanga, ubwo turavuga CAF Champions League, ndetse no kuzakomeza kugaragaza APR nka ekipe nziza ndetse initwara neza ku ruhando mpuzamahanga. Ikindi kiribuze kuba gikubiye muri iyi kontra ni uko umutoza Adire Radi Mohamed avanwa kuri salary ya miliyoni 18 z'amafaranga y'u Rwanda, ahubwo agashyirwa kuri salary ya miliyoni 20 zose z'amafaranga y'u Rwanda. Ngo rero impinduka ziribuze kuba muri kontra ya mbere ni ubungubu ni amafaranga miliyoni 2 gusa ziribuze kwiyongera ku mushahara w'umutoza Adire Radi Mohamed. Akaba rero ari uko nguko bihagaze kugeza magingo aya ngaya, aho rero APRFC yamaze no gusinyisha abakinnyi twagiye tubabwira haruguru, aho rero yaba Burega Prince ndetse n'uyu musore mugenzi wiwe Ruboneka Jean Bosco, aba bose bamaze gutwara agira muri miliyoni 35 zose za Harry Kritoma, ndetse ko Nadir yamaze kurangira bamaze guterekaho umukono ku masezerano. Rero twaba dutegereje ko Rayon Sports nayo iri bukonfirme byanze bikunze uyu munsi ko umusore Kedi ayerekezamo, dore ko rero ibiganiro byo byamaze kugera ku musozo. Nuko rero Kiyovu Sports nayo iri kwifuza uyu musore Kedi, ariko ikimaze kugaragara cyo nuko ibiganiro Perezida wa Kiyovu Sports Bwana Mvukehe Juvenal akaba yohereje ofure uyu musore Kedi amubwira ko byanze bikunze yemeye cyangwa se ashobora kumugura akaba yazamwifashisha sezo itaha, dore ko rero na mbere yuko yerekeza muri APRFC ariho yaraturutse, akaba rero yamusabaga ko yakisubirira mu rugo, ndetse ko buri kimwe yifuza cyangwa se ibyo Rayon Sports imuhereza ashobora no kuba yabirenzaho, ndetse bigatuma arushaho kwitwara neza muri ekipe ya Kiyovu Sports. Ibi rero ntabwo yigeze abikozwa na gato, dore ko nawe inzozi ze harimo gukinira amakipe yose akomeye hano iwacu mu Rwanda, urumva ko Kiyovu yamaze kuyivamo ndetse na APRFC yayinyuzemo by'umwihariko itahiwe ni Rayon Sports cyangwa se AS do Kigali. Rero akaba amaze kuganira byinshi bitandukanye na ekipe ya Rayon Sports, aho byitegerejwe ko rero uyu nawe uyu munsi ari gushyiraho amasezerano cyangwa se ari gushyiraho umukono ku masezerano. Mugera biri buze kuramuka byanze uyu musore ntasinye 100%, urumva ko ari buze kwerekeza muri Kiyovu Sports, gusa akaba ari akandara cyangwa se byaba ari ibibazo mu bindi mu gihe Rayon Sports yananirwa gusinyisha uyu mukinnyi, kandi bigaragara ko 90% babonye umwanya wo kumuganiriza bihagije, ndetse ko nibyo yifuza atari ibintu bihambaye cyane. Reka rero munyemerera ahubwo dukubitire muri ekipe ya AS do Kigali. Ekipe ya AS do Kigali yamaze gusinyisha imyaka 2 yose umusore Nyarugabo
Moise uyu musore muramuzi cyane muri equipe ya Mukura Victory Sport aho rero yajya bicaga bigacika uyu ngo rero akaba yamaze kuva muri equipe ya Mukura aho yerekeje muri AS Vita Kigali asinye kontra y'imyaka ibiri yonyine uyu musore rero ufite imyaka 20 y'amavuko akaba yaje muri equipe ya AS Vita Kigali kuri transfer nziza cyane irimo Lil Close ndetse n'amafaranga agera kuri miliyoni 15 za rikituma ku myaka ibiri yonyine aho rero byitezwe ko azajya ahembwa umushahara w'ibihumbi 700 byose by'amafaranga y'u Rwanda umugabo rero yingeye akaba ari transfer yamaze kurangira aho yamaze kugera neza neza muri equipe ya AS do Kigali ntabwo ari byo gusa rero dore ko n'amakipe mato ya cyangwa se asa nkaho ari mato akomeje kugenda yiyubaka aho ekipe ya Gasogi United ekipe ya Gasogi United yamaze kwibukaho umukinnyi uturutse muri ekipe ya Musanze iyi ekipe ya Gasogi United rero nayo ikaba yamaze kwibikaho umusore Idrissa guturuka muri ekipe ya Musanze aho rero ari umukinnyi ekipe ya Gasogi United ivuze nyuma yuko irekuye umukinnyi wayo werekezaga muri Bugesera uyu musore rero Idrissa akabaje gusimbura Nsengiyumva Mustafa amaze kwigira muri Bugesera aho rero byitezwe ko ekipe ya Gasogi United ikifuza n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye gusa yo nyine yamaze gushima ngira ko nta mukinnyi kamara muri equipe ndetse ko umukinnyi rwe wese aba agurishwa muri Gasogi United akaba ariyo mpamvu rero ibigira abo itakaza ndetse n'abandi izana naho rero ku ruhande rwa equipe ya Bugesera nayo ikaba yamaze gusinyisha uyu musore Nsengiyumva Mustafa waruvuye muri equipe ya Gasogi United aho rero izamwifashisha sezo itaha ubwo rero equipe ya Bugesera izaba ikomeje kwiyubaka nayo kugira ngo igaragaze uburyo ihagaze hano mu Rwanda dore ko rero ari ikipe y'akarere isa naho imeze neza haba mu mikoro ndetse no mu bushobozi aho rero nayo isabwa gukora ikinyuranyo by'umwihariko ikajya ikomeza kubyigana irwana no kuza mu myanya nibura ine ya mbere nkuko rero hari amakipe yo mu ntara ajya tungurana akaba yabikora umusore rero Nsengiyumva Mustafa akaba yitezweho byinshi dore ko ari n'umukinnyi mwiza ubwo yaravuye muri Gasogi United bivuga ko rero mugeze abageze no muri Bugesera bikamukundira cyangwa se bikamuhira tuzakomeza kubona ari inyenye cyangwa se afite izina riremereye muri ekipe ya Bugesera Football Club aho rero uyu musore yamaze kugeramo ijana kurende indi transfer rero nayo isa naho yatunguye abantu benshi cyane bagiye batandukanye ni ukubona ekipe ya AS Vita Kigali itakaza undi musore Niyibizi Ramadhan aho rero yavuye muri AS Vita Kigali kuri miliyoni 15 zose ku myaka ibiri akerekeza muri APR FC ni ukuvuga ko rero ikipe ya AS Vita Kigali nubwo irwana no kwiyubaka ariko imaze gutakaza amazina agera muri atatu yose aremereye harimo Raware werekeje muri Vipers ndetse na Christian wagiye muri APR hakaba rero hiyongeyeho n'umusore Ramadhan nawe umaze kwerekeza muri APR FC ikipe ya AS Vita Kigali iracyafite ibibazo bigeretse ku bindi dore ko n'umusore rero Shabani Hussein Chabarara yari yizeye ko ishobora kuba yasinyisha byakomeje kunogwanurwa ko ashobora kuba agiye kwerekeza mu Barabu dore ko rero hari amakipe yo hanze ari kumwifuza rero kuvuga ngo ikipe ya AS Vita Kigali ifite akazi katoroshye kugira ngo yiyubake ndetse izibe iki cyuho cy'aba bakinnyi bagiye bakomeza kuyitwara nubwo rero nayo yamaze gusinyisha umusore uvuye muri ekipe ya Mukura nkuko twabibabwiye akaba ari Mugabo Moise niba Mugabo nyayo Moise cyangwa se Nyarugabo Moise aho rero yamaze kuva muri ekipe ya Mukura akerekeza muri AS Vita Kigali kuri kontra y'imyaka igera muri ibiri yose ndetse bisa neza cyangwa se birasa naho yaguranye n'uyu musore werekeje muri APR FC Ramadhan reka rero dukubikire muri Ferwafa aho Mugabo Muhire Henry uyu nguyu akaba ari secretary general muri Ferwafa yamaze kugirirwa icyizere yongera kugarurwa mu nshingano ziwe nyuma yuko yaramaze iminsi igera muri 13 yose ahagaritswe kwizi inshingano akaba rero yagarutseho nyuma yuko byo Ferwafa yaratangaje ko imwirukanye ariko hagati y'imikoranire myiza Ministeri ya Siporo ndetse na Ferwafa byaje kurangira bimeje ko uyu mugabo agaruka mu nshingano ze ndetse agakomeza gukorana na abagenzi ibi ni icyemezo kitigeze gishimisha benshi mu basanzwe muri Ferwafa dore ko bamwe byari bigiye no kubaviramo kwegura
ariko bikaza kurangira babihagazemo kigabo cyangwa se bagiriwe inama zitandukanye zibagumisha ku nshingano zabo cyangwa se zibagumisha ku mirimo yabo kugira ngo badakomeza kugaragariza isura mbi iri hagati muri siporo nyarwanda. Aba rero uko nguko byifashe ku ruhande rw'uyu mugabo Muhire Henry, aho rero kugeza magingo aya ngaya ubu ngubu yagarutse mu nshingano ze, ndetse ko binitezwe ko ku munsi w'ejo azaba ari mu kazi ke nk'ibisanzwe. Ngayo nguko rero akaba ari ibingi bikomeje kuranga football nyarwanda cyangwa se sport yacu muri rusange, aho tugomba gutegereza twihanganye tukareba byinshi bigiye bitandukanye bizakomeza kuranga iyi sport nyarwanda, aho rero bamwe muri rusange baba babyungukiramo abandi bakabihomberamo. Gusa nyine nanone ntago bizigira bituma sport yacu itera imbere mu gihe umuntu udashoboye inshingano bazimutsindagira kugira ngo azikore ku kibi n'icyiza cyangwa se azikore bisa naho ari uguhimana. Reka rero munyemerere nsore za ngaha mbifuriza kugubwa neza no gukomeza kugira umunsi mwiza muri rusange. Reka rero mbabwire ngo bye bye, tuzasubira mu makuru yacu ataha. Murakoze cyane kandi Imana ibarinde.